Niko bimeze bite wa musaza Fresh, we? ndagaze. Ah, turaburanyeho. Bawicaye hano tube tuyavugaho. Ntari, ntari. Niko se wagisaza ngo Yo. byifashe bite? Sha, ntari bitu. Aha, reka ndabizi ukunda icyo kunywa, reka nyigutumirizeho. Kare kose. Reka mbanze nyigutumirizeho. Sha, kabisa. Eme, akira sha, akira, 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 ajya kuzanira uno mushuti wanjye. Ariko nawe usigaye wariburishije rero. Eh, dada. Reka mbanze ngutumire icyo kunywa. Akira, agenda uzanira uno musaza icyo kunywa hariya ku iduka. Sha, wagira ngo wari ko mu muhogo hakakaye. Ngaho comoka cya peti, comoka cyane, comoka. Cyo mukundi. Genda ubanza uzane icyo kunywa. Ariko se ngo bimeze bite? Sha, ntari bitu. Cya kibebi se giteye ku muhanda ngo byageze bite? Buriya wikongera kumubwira uzi. Ndagaze. Yakuyeho. Kare. Ariko se cyangwa ubwo byagenze bite ariko? Cyane. Amakuru ngiye mbanye mbata ibice mba nibereye hano, uriya mukobwa yari ameze nk'ipasi ishyushye kandi mbivuga. Dadanje. Ako sumba mana, Ah. kambanze njye kubika buno bukayi, Ah. urumva, hanyuma nze ngutere story neza kuntu ziyifata. Sha, ntari umusaza. Reka mbanze ngere hariya. Genda, genda. JP Pow. Oh, not a cam. Action party. If you want a cam, I give you peace. Basaya, his men came through. Ah, Basaya. Jesus is Lord. Nawe ubundi se uragira? Nta kibazo kabisa uriya mukobwa. Alo. Bite nyogoku? Eh? Hano ku idirishya. Kari. Nk'uburozi. Dore nsanze karagaye, sinzi ubu ngubu. Sinzi umuntu rwose witijeho mbenya. Jesus is Lord.